bangahe bari ukarisiti nibesha ahubwo nagize bihura n'ukarisiti uko muri ubukora n'ukarisiti birahura ukarisiti no kugeza ute ukozaho gutya kari mu mutwe ugagira neza kugira ngo ariko biri kavuga ngo bakiyenze ute bakije rero dukumva ko itariki y'itanu ni Matayo 25. Ikindi cya kabiri ngira ngo mbabwire ukarisitiya na kariya kantu kangana gutya ntaho tukabona aka gashobora kuba ari kanini nkurikije uburemere bwaho haba ko mu badive haba ko muri gatolika hari naho nageze nsanga bari gukoresha biso none mwebwe kuki mwakoresheje ibigori birimo n'ingano byavuye shaka abantu babashyitsi bari kuvuga hena ngo hari aho babisomye nubwo ntari kubyumva ukarisitiya ye ntiyemewe nta hantu isomwa ariko hari aho babisomye mu bashyitsi mwashyitsi ko twatangiranye yanze ngaho noneho igisubizo kibaye rusange none uhazi haguruka havuga hari dusomeye muri Yesuwa 5:10 avuga ngo iki avuga ngo abisirayeli bari kwitegura umunsi wa Pasika barya ibigugu by'ingano byo muri icyo gihugu n'ibigori bikaha bari iki ibihugu by'ingano n'udutsima n'ibigori bigenda gute bikaranga ariho n'akandi ngo ni iki n'udutsima na Yesu arangije ngo yenda iki yenda iki umutsima bread arawumanyura padiri yari yafashe ka kandi kameze nka gutya akakazamura kanini abantu bivuga ngo niwo mutsima iriya nta nubwo ari n'umutsima kuko 85 biba byaragiye afite 15 ni ibikarakasi by'umutsima ibyo ngiye kubisobanura urugano rugira intungamubiri nyuma no mu gishishwa kandi intungamubiri z'ikinyampeke zegereye igishishwa iyo gikoboye ukagiharura ukabivanaho ugasiga n'agatima kimwe ukakavanaho urugano iyo rukora inganda z'ifarini hari iwacu bakuramo n'agatima k'imbere n'ibishishwa by'inyuma hagasigara agafuka umweru gusa biriya mu ntungamubiri biba bigize 15 y'ibyagiye niyo mpamvu porridge ihenda kuruta ifarini porridge igura ngahe kwaka igura ngahe ndahenda kwaka igura ngahe ntago muyizi kwaka igura ibihumbi bigeza kuri 3 ubu ngubu naho ibiro 2 by'ifarini bikagura 1500 niyo mpamvu n'abana bafite imirire mibi babaha igikoma cy'ifarini babaha porridge ubwo noneho nibabwira ngo ni ibikarakasi by'umutsima no kugira ngo tubasobanurire ngo iyo mutsima wuzuye ibyo mu bicyure kuko biravuga ngo barya n'utuki n'udutsima na Yesu ngo yenda umutsima agenza ate arawumanya mani wawe atuze muri data turagira ngo bahereza igikombe bahereza igikombe ariko kandi nawe mubwiriza biranagaragara no mu maso yanyu muraryohewe Ni
Tirindira kwa urukundo rwanyishije ngatira ndabatizwa nari ndabatizwa itwara rusobanukirwa kuko ruhebuje wanyunyuzuza umunezero nataye umenya kumunda cyane ibyo bimurasa urukundo rwanyijije irurondoreka itwara rusobanukirwa kuko ruhebuje mukunzi wanjye mwiza icyakunyereka ngo tuzabane mu ijuru ahatabahinda urukundo rwanyijije ngatera ntirurondoreka nitwara rusobanukirwa kuko ruhebuje. ngira ngo ibikombe bishobora kutangana wenda nuko abantu bangana. Ubu twasanze neza ko imbere ya Yesu abantu bose baca bugufi kandi bakubahana bakikuramo umwirasi. Ni ukuvuga ngo noneho niba barangije kubitanga mu nzu baracyabitanga. tugiye kureba n'ubundi isomo riboneka muri Matayo 26 ku murongo waho ni uwa 27 haranditse ati yenda igikombe aragishimira